mwaretse gusambana ntimwica abantu. Ngo hari igihe uterwa inda n'umuntu utagomba kuyigutera, ubundi ninde ugomba kugutera inda uretse umugabo wawe? Mujye mwimika ibyaha nimurangiza genda umupastori, reka mvuge nk'uko Imana ivuga. Iki cyaha abantu benshi baragikora. Abakobwa murasambana n'abahungu mugasambana, mwarangiza mukica umuntu, mugakuramo inda ngo murahisha yuko mwasambanye. Mubyare abikirego cy'icyaha cyawe, mubyare uzabibona. Abarokore benshi basaza nk'isabuni bagenda batuba, barabanza bagatuba mu gusoma ijambo ry'Imana, barangiza bagatuba mu masengesho. Wamubwira ibyo kwiriza ati narwara sirimenage, wamubwira ibyo kwiriza ati narwara igifu, kandi kera ntiyakirwaraga, cyaje aho imigisha yabonekeye. Nubona usigaye ukurikira Yesu arenga uhinguka, ukajya wumva ibintu by'Imana bitake gufata cyane, shyiraho tikuvuge ngo ndagiye. Nubona usigaye uryoherwa no kujya kuri WhatsApp ukohereza inzenya zitagira umumaro, ukohereza inzenya zinavuguruza, hari ibintu byatumariye abantu. Inzenya z'ibyaha ziri kuri WhatsApp, ziri kuri YouTube, umuntu akicara agaseka, uraseka urimo kota umuriro w'abanyabyaha. Ibyo wariye nibyo usa nabyo. Satani ntiyaba akiri Satani akuretse ugakora ibyaha. Hari abantu bajyaho abagore bakigira smart, ngo akagenda akajya gusambana. Ngaho nimujye mu smart, na Satani nawe ni smart, kuko agomba kugukoza isoni. Abantu ntibajya bakunda kwihana, ahubwo bagukunda gukora nka Dawidi, barenzaho, baratwikira, barihishahisha, barabundabunda. Ariko Imana ikaza guhagararira ngo ntushobora kubundabunda nkureba. Umuntu akagenda, tuzagenda tujye kuraho batatureba. Niyo wajya Dubai uzasanga Imana ariho gutegerereje, ntaho uzihisha amaso y'Uwiteka. Ariko ibyo mbabwira bifite reference. Tinde kubizashira, ujye utinda kubitazashira, kuko muri ino si abantu benshi iyo batureba tugenda bishimira ibimodoka binini dutwaye, ngo musigaye mubona imodoka kana kagendamo, ngo ye eraga bambe. Hari igihe mbareba nkabagirira impuhwe. Uzi kuba mwiza muri uyu mujyi nabyo ni ikibazo. Jewe sindi umugore, ariko iyo ndebye abana bari bari muri uyu mujyi, ibigabo bifite amaso, hari ibintu bigera kuri bitatu iteka ryose umukristo wiyubaha agomba gusengera. Agomba kwisengera we n'umuryango we, kandi iyo mvuze umuryango ni abantu bose bari mu muryango wawe. Ugasengera itorero, ugasengera igihugu. Ibyo bintu bitatu. Buri hari umunsi buri iyo umuntu yagiye mu kiruhuko cy'izabukuru, hama ikintu cyitwa umudendezo, freedom. Ntabwo ukiri umukristo wa paruwase runaka, ubundi muri Anglikani buri hariho n'ikintu, ariko amezi narayarengeje. Hari ikintu kibi bagira, iyo umuntu ashaje burya yiha umudendezo wo kuvuga n'ibyo atagomba kuvuga. Hari ikintu kibi ubundi burya kiba mu mico yacu, yo kubwira umupastori ngo iyo umupastori avuye muri paruwasi agomba kumara igihe atayigarukamo, ngo kugira ngo atavangira abo yahasize. Ubundi ibyo biba mu mategeko, biranditse ahantu, kugira ngo nyine utavangira. Ariko ibyo ngibyo babikora kwa pastori bimukiye mu yandi maparuwase, kuko iyo ugiye mu kiruhuko cy'izabukuru uhitamo paruwasi ujyamo ukayibera umukristo. Ariko kenshi nabwo kera basabaga yuko ujya mu yindi paruwasi itari iyo ngiyo wari urimo. Ibyo ariko byarashaje, byavuyeho. Ubu muri kino gihe ntabwo bigihari, muhumure. Rero n'amezi batanga ubundi igihe narayarengeje, kuko maze umwaka hafi. Ubwo nyine mfite uburenganzira bwo kuba umukristo w'Iremera, kandi ayo mategeko ntabwo bakibatindaho cyane. Rero utuntu tumwe na tumwe muba mutazi, tuba dugobetse ahantu twishe mu nguni, tumeze nk'inyenzi n'amajeri. Ariko hari igihe umuntu agira gutya yabivumbura gato ukabona amajeri araje, ariko nta kivumbuka, sinzi uko byagenze. Rero ibyo ngibyo ni umunezero kugaruka hano. Arantu Paul yanditse aravuga ngo mwambereye inkoramutima cyane, namwe mwambereye inkoramutima cyane, kuko ubundi jewe nayoboye amaparuwasi 3. Nayoboye paruwasi ya Kabuga nkiri umurayiki, mfite umupastori nyobora. Ibyo nabyo bijya bibaho muri Anglikani, bari barampaye umupastori ngo mufashe, hanyuma ariko ari je ushinzwe kuyobora paruwasi, we akaba ashinzwe amasakaramentu.
hanyuma mvayo nyobora katedrali, ariko paruwase nabayemo mu buryo bufatika ni paruwase ya Remera. Katedrali nayo mazemo imyaka 3, ariko Remera nahamaze 12. urumva nyine nari niho hantu nabaye koko. Ubwo rero iyo nibutse Remera niyo nsenga, hari isezerano nabaye nabwiye ngo sinzareka kubasengera kandi ndabikora pe. Nta munsi njya senga ngo ne gusengera abanyaremera, ari abapastori ari abakristo, kuko uwo ni umurimo w'abakristo ubundi. Ngiye kuva mu myaka myinshi maze nkizwa, hari ibintu bigera kuri 3 iteka ryose umukristo wiyubaha agomba gusengera. Agomba kwisengera we n'umuryango we, kandi iyo mvuze umuryango ni abantu bose bari mu muryango wawe. Ugasengera itorero, ugasengera igihugu. Ibyo bintu 3. Wenda hari umuntu ubyuka agasenga ya masengesho y'ibijumba n'ibishyimbo, niko njya nyita, Mana undebe umperekeze jewe je nabanjye undinde urinde n'imbwa yanjye n'ipusi, akibagirwa ko igihugu ari kinini kuruta ibyo ngibyo. Ujye usengera igihugu, usengera itorero, usengere n'umuryango. Amen. Ubwo rero ndabasengera cyane, no munezero mwinshi kugaruka Remera. Hanyuma reka nihute. Murabizi muri kino gihe hagati ya Pasika na Pentecote inshuro nyinshi, kuko twebwe tugendera kuri kalendari y'itorero, tugenda dukurikirana urugendo rwa Yesu n'abigishwa be. Murabizi rero burya hagati ya Pasika na Pentecote hari ikintu kikwereka ubudasa bwa Yesu. Ubudasa, the difference. Buriya Yesu niho ubonera ko atari umuntu usanzwe. Iyo Yesu aba ari umuntu usanzwe, iyo aba ari nkanjye wazutse, sinajyaga mbibabwira hano, iyo aba ari nkanjye wazutse, ibyo Yesu yakoze sibyo nari gukora. Kuko twebwe buriya muri kamere y'umuntu, iyo abantu bakugiriye nabi, iyo abantu baguhemukiye, hanyuma ukaza kubona umugisha, ugomba kubanza ukabicaho. Nigeze kureba muri telefone y'umwana umwe, hari handitsemo ngo Mana uzangirire neza, kandi ugirire neza n'abanzi banjye, ubahe kurama, kugira ngo bazabone umugisha wangiriye neza. Wumvise iryo sengesho, ushobora kumva ari isengesho ryiza pe, ukavuga ati uyu ni umuntu ukunda abanzi be nkuko Yesu yatubwiye. Ariko no, igituma basengera ngo barame ni ukugira ngo azabakore ku matama bamubonye Uwiteka yamugiriye neza, akajya banyuraho akabatera ivumbi, akavuga ati ndabicaho tu mumenye ko Uwiteka yangiriye neza. Ariko nimurebe ukuntu Yesu, ibintu Yesu yakoze amaze kuzuka, ntawe yiciyeho. Ntabwo yagiye kwa Kayafa, ntabwo yagiye kwa n'abatambyi bakuru bari bamubambishije, nta nubwo yakoresheje igiterane mu rusengero kugira ngo abayuda bamenye yuko ibyo yababwiraga byari ukuri. Ahubwo imbaraga yazishyize mu kugarura ku murongo abigishwa be. Iminsi 40 yiyereka abigishwa be, abagarura mu nzira. Haleluya. Kuko ubundi cyazanye Yesu ku isi ntabwo ari ukwirata ku bantu. Burya nimubona umuntu yirata, ari abantu rimwe na rimwe ureba, niwumva umuntu akuratira diplome, akakubwira amashuri yize, akakubwira agakundana twa tunyuguti bongeraho. Iwacu iri iyo twakuriye baravuga ngo imfizi ngufi ngo zisunga imigina. Hari igihe rero umuntu yisunga umugina kugira ngo agaragare, akavuga ati ariko kuki mutanyita dokita, ntabwo muzi ko nize? Kuki mutanyita reverend? Umupastor mwegeze kutubwira nako kuko twari turi mu ishuri, hanyuma aravuga ati rwose uyu munsi ndumva nsinzwe kuko n'abigishe ndabwira ntariko mujye mwitondera amatitire, kuko titire si kugira uwuriwe. Noneho ariko narabisobanuye cyane, sinshaka kubisobanura cyane hano, ubwo ndavuga nigisha abanyeshuri kubona ibintu twari turimo kwiga. Noneho aramanika, bari bafite uburenganzira bwo kumanika, iyo nigisha jewe n'abanyeshuri bafite uburenganzira bwo kumanika bakabaza cyangwa bakavuga. Aramwira ati reka mbanze nihane, ati mbabwira ikintu mbaturire. Ati umukristo ahirutse kunyandikira, arangura mbwira ngo mwene data kanaka, ati
ati umujinya narakaye watumye ntanamusubiza, anyita mwene data Rutayisire Antoine. Bangira pastori se ntabwo yabizi, bangira kanoni ntabwo yabyumvise, yagombaga kwandika Reverend Kanoni. Hanyuma yarabyihannye. Buriya Yesu iyo rwose ashaka kwica ku bantu aba yarabikoze, ariko icyari cyamuzanye ntabwo ari ugukora abantu ku matama. Icyari cyamuzanye si ukutwereka ko akomeye, kuko niyo ashaka kutwereka ko akomeye hari ibintu atakoze yari kuba yarakoze. Yari kuva ku wa mbere akageza ku cyumweru akora ibintu bihambaye, agasiga ibintu bihambaye kugira ngo abantu bazibuke ko hari umuntu uhambaye waciye mu isi y'Yerusalemu. Ariko ntabyo yakoze, yagendaga n'amaguru, ntabwo yarabuze kusha. Iyo ashaka ifarasi hari n'abayi kwimuha banezerewe, ariko yagendaga n'amaguru. Yashoboraga gutubura imigati, iyo ashaka aba yarakoze buranjori akaba umukire. Yashoboraga gutubura amafi, yashoboraga gukora supermarket igurisha amafi kandi nta gishoro yashyizemo uretse imbaraga z'Imana zimurimo. Ariko ibyo yari yarabinesheje. Amara igihe arimo kugarura abigishwa be ku murongo. N'uno munsi nibyo akora. Natwe twicayemo hano twese, icyo Yesu agushakaho, ikizana Yesu iteka ryose, ni ukuza kukubwira ngo ariko uracyari mu nzira, ariko uracyari ku murongo, ariko sinagusubiza ku murongo. Kuko icy'Imana yaje gukora kuva umuntu akoze icyaha no kumugarura ku murongo. Buriya uwo ni wo murimo w'Imana. Muri ibi bice badusomeye tubona Imana iri muri gahunda yo kugarura abantu bayo ku murongo, kuko twese turatana. Murabizi iyo tugiye gukoresha control y'imodoka, ikintu cya mbere abantu bose banza gukoresha ni ukujya gukora alignment y'amapine. Harya babyita ngo iki? Pensage. Kujya kubanza gukoresha pensage, kuko n'amapine y'imodoka ubwayo aragenda yageraho ngaho agatangira agahobagira agatana. Burya natwe niko tumeze, tugomba gukorerwa pensage regiriyeroma. Imana ikavuga ngo reka mbanze nkusubize ku murongo ugendane na Yesu nkuko bikwiriye. Ahubwo reka nkubaze ikibazo uyu munsi, urimo uragendana na Yesu uko bikwiriye? Hano rero mu rusengero twebwe icyo dukora, iyi ni garage ikora pensage. Haleluya. Tukagukorera pensage, tukagusubiza ku murongo, tugakora alignment, urugendo rwawe rukagenda neza rutondetse neza na Yesu. Amen. Uyu munsi rero turareba ahantu Imana yakoreye pensage abagabo babiri kandi bibihangange ku Mana, ibasubiza ku murongo, ibagarura mu muhamagaro, ibagarura mu busabane n'Imana. Haleluya. Uwa mbere twabonye ni Dawidi. Buriya umwami Dawidi yari umuntu uri special ku Mana, umuntu udasanzwe. Ijya no kumutoranya yabwiye Samuel, aramubwira ngo genda ujye kwa Yesayi w'i Betelehemu, nabonyeyo umwana. Uyu mwana ni umwana udasanzwe, uyu mwana ni umwana umeze nk'uko umutima wanjye wifuza, a man after my heart. Samuel aragenda, ageze kwa Yesayi w'i Betelehemu. Yesayi we nta nubwo yajyaga abona ko Dawidi ari special, ntabwo yajyaga abona ko Dawidi adasanzwe. Burya hari abana baba badasanzwe ariko we ntushobore kubibona, ariko Imana ikajya ivuga ngo nyamara uyu muntu nubwo umubona yoroshye, uyu muntu nubwo umubona asanzwe, uyu muntu nubwo umubona ari mugufi, uyu muntu nubwo umubona wenda atari igitangaza mu buranga cyangwa mu bwenge, ariko ari special kuri jyewe. Icyamukundishaga Imana ni iki? Yari afite umutima ukunda Imana, yari afite umutima ushaka Imana, yari afite umutima wumvira Imana. Haleluya. Nimuzitegereza neza muri Bibiliya, Imana yivuga kuri Dawidi, na Dawidi nawe iyo yivuga. Ubundi iyo bavuze Dawidi nicyo uhita wumva mu mutwe, wumva Goliyati. Amen. Ariko Dawidi we agiye gupfa aravuga ngo ya sinshaka ko muzanyibukira kuri Goliyati,
sinshaka ko muzanyibukira ku ntambara narwanye. Aravuga ngo nimushaka kwibuka Dawidi mujye muvuga ngo umuhimbyi w'igikundiro wa zaburi za Isirayeli, ngo umwami, ngo Imana yasize amavuta. Urumva uwe yaravuga atoya ntimukanyibukire kuri biriya byo hanze. Njya mbibwira abantu nanjye hano mu Giporoso hari abantu duhura kamwe atari ko ntabwo kiba mu Giporoso nashwe yagiye mu kiruko kizabukuru, ngo abantu se ko bakivuga ngo hari ngo Iremera kwa Rutayisire. Ntabwo nyine iryo ni amakosa y'abantu. Hano ni muri Anglikani y'Iremera, hano ni mu Giporoso, ntabwo ari kwa Rutayisire. Kwa Rutayisire ni mu Rukiri. Ariko abantu baragenda bakakwitirira ibintu by'inyuma. Ubundi nanjye umbajije uru rusengero ryo ntabwo ariko runezeza, nezezwa n'abantu bakijijwe, nezezwa n'abantu bahimbye, kuko ubundi Yesu natunguka mu kirere, ijambo ry'Imana ritubwira ngo ibi byose azabanza ngo abitungeho, niba ari umuriro azashyiramo, niba ari rezeri azakoresha, ngo ibi byose azabanza bizingazinge abitwike. Hanyuma mubwire ngo rero Mwami Yesu ngo ndiremera, ngo twari twarubatse urusengero runini, ati nyine runyereke. None se wamaze kurutwika? Nyine nibyo nakubwiraga, ntugatinde kubizashira, ujye utinda kubitazashira, kuko muri ino si abantu benshi iyo batureba tugenda bishimira ibimodoka binini dutwaye, ngo musigaye mubona imodoka kana kagendamo, ngo ye aragenda mu kimodoka kinini, ariko mu ijuru ntibamuzi. Kandi icyo kimodoka kinini believe me, icyo cyo kiranabikwiyerekera. Uzapfe bakujyane Rusororo, rimwe na rimwe nta nubwo kiguherekeza, bagushyira muri korubiyari y'inkodeshanyo, ikimodoka kigasigara mu rugo. Ibigaragarira amaso burya sibyo bifite akamaro. Niyo mpamvu Dawidi yavuga ngo biriya bigaragarira amaso kwica Goliyati ntabwo bingana no guhimbaza buri imwe ivuga icyubahiro cy'Imana. Ariko Dawidi, buriya revolution Dawidi yazanye muri Isirayeli no kuririmba zaburi. Kandi murambe babwira, nubona umwami cyangwa umuyobozi, yaba executive, yaba meya, yaba ministre, yaba umusirikare, yaba umudogiteri, yaba umuki, nubona umuntu ufite icyubahiro uririmbira Imana, bakoma amashyi ukamubona ko amashyi ko abyemera afishyizemo imbaraga, uzavuge ngo uriya ashobora kuba yarasobanukiwe ikintu abandi batasobanukiwe. Dawidi iyo bavugaga Imana yitereraga hejuru akabyina. Muribuka bazamuye isanduku y'Uwiteka, Dawidi niwe wateraga chorus, abajya imbere arabyina, arataraka. Mikali wamenyereye protokole aravuga ati ye baba we dore wa mwami umwami wa Isirayeli aribeyura imbere y'abagaragu n'abaja nk'umuntu wahongwa wa burebure. Aramubwira ati buriya nibeyuraga imbere y'Imana yanjye. Haleluya. Yanguye inyuma y'intama ikangira umwami wa Isirayeli. Haleluya. Ariko bambe abantu Imana izamura mukibagirwa aho yabakuye, nzajya mbaririmbira nk'ikivumvuri. Ubwo mvuze gutyo abanyamugi ntibashobora kubyumva, kereka abantu babaye mu cyaro. Abantu mwaririmbiye ibivumvuri mwamuzi icyo nshaka kuvuga. Twajyaga dufata ikivumvuri tukagitunga ku katsi, hanyuma warangiza ukakizunguza gutya kugira ngo kimere nk'igishaka kuguruka, ugashyiraho umunwa wagiye ngo wow. Ababaye mu cyaro murabyibuka, uwo wari umukino w'abana. Ariko twarakibyiniriraga ukavuga ngo vuga Nyamatanga, vuga nzagusubizaho nagukuye. Njya mbwira Imana, uzambabarire ntuzansubizaho wanguye, aho wanguye ndahazi, ntuzansubizeyo. Ariko buriya abantu mwicayemo hano, Imana ije ikababwira utoke ngiye kukugirira neza ngusubizaho nagukuye. Mushatse mwajya mushima Imana tuzaho twavuye. Haleluya. Dawidi rero yarabizi agashima Imana, ariko uwo muntu Imana ishima, reka nihute kuko ubwo natangiriye ku ruhande. Uwo muntu Imana ishima, hari umunsi Satani yamuciye muri humye, amwereka umugore ari muri etaje hejuru. Hari abantu ujya numva babeshyera Batisheba, ngo urumva ngo Batisheba, ngo hari nabo njya numva bavuga ngo hari abagore mumeze nka, ngo abakobwa mumeze nka Batisheba, ngo mwambara utuntu tugufi ngo tugakurura amaso y'abagabo. Mbabwiza ukuri, Batisheba yari totally innocent muri kiriya kibazo. Ikibazo cya Batisheba
nta ruhare yari yarakigizemo. Kuvuga kuri mwiza nta kosa uba wakoze. Yibereye iwe mu gikari. Murabiza erega barabona twavukiye ahantu hataba dushe, twiyuhagiriraga mu gikari. Yibereye iwe mu gikari arimo ariyuhagira. Urera ikibazo cy'abantu bafite amazu magufi baturanye n'abantu bafite amazu maremare. Uba wibereye muri dushe, umuntu utuye hano hirya arimo kureba muri dushe yawe ameze gutya. Ikigabo gihagaze kuri bariko, umugore yibereye muri dushe. Nerega none munsi biraho yibereye muri dushe arimo ariyuhagira, arisiga bya bindi abagore mukora mugati. Erega bambe hari igihe mbareba nkabagirira impuhwe. Uzi kuba mwiza muri uyu mujyi nabyo ni ikibazo. Jewe sindi umugore, ariko iyo ndebye abana bari bari muri uyu mujyi, ibigabo bifite amaso yaturumbutseyo, ndavuga numva mbabariye abakobwa b'inzore n'abagore beza, kubera ko ba Batisheba ni benshi no muri uyu mujyi wa Kigali. Ibyo mvuga mbifitiye gihamya. Umukobwa yinyurira mu muhanda, ibigabo bigahagarara, ati ngutware untwaruza njyahe, kandi yakwanga ngo kiriya gikobwa kirasuzugura, yagusuzugura ubundi gahunda muri mufitanye niyihe. Abagore b'inzobe reka twikomereze. Dawidi umuntu Imana yashimaga areba Batisheba aramusambanya, amuteye inda. Amaze gusama araza aramubwira ati mva mwami, bya bintu twakoze byagize ingaruka. Dawidi ate ko numva ibyo bintu biri grave. Ibyo kuba umuntu w'Imana, burya ni Imana yari irimo kumukomanga ngo Dawidi ihane. Aho kugira ngo yihane ashaka gusibanganya ibimenyetso, ashaka kubitwikira. Abwira Yowabu umukuru w'ingabo bari barateye intuza mu murwa w'Abamoni, aramubwira ati nyoherereza Uriya yari umujenerali. Nimusoma Bibiliya zanyu neza, Uriya ni mu ntwari 30 za Dawidi. Uriya w'umuhiti nawe arimo, yari umwe mu bajenero bo hejuru. Ubundi ntabwo ari generali ujya gutanga raporo y'intambara. Hari abantu baba babishinzwe, hari abantu baba bari batoya. Umwami amutuma ati nyoherereza Uriya aze kuvuga amacumu. Kuvuga amacumu no gutanga ripoti y'uko intambara irimo kugenda. Uriya agomba kuba yaratashye avuga ati ibi ntibisanzwe. Kuva ryari umusirikare mukuru, generale uyoboye diviziyo nini, aba ari ujya kuvuga amacumu? Kuko wasangaga nimusoma Bibiliya zanyu neza, kuvuga amacumu abana batoya, abasirikare b'insoresore nibo babivyiganiraga, ariko abasirikare bakuru ntabwo aribo bajyaga gukora ibyo bintu. Uriya ataha yikandagira, agomba kuba yarageze yabaza bagenzi be mu barinda umwami, aravuga ati ariko sha ibi bintu bidasanzwe kuki umwami yantumyeho. Agomba kuba aramubwira turitonde, muri ino minsi hari akarindi hagati ya boss na muki wawe, hari akarindi tumaze iminsi tubona. Nuko bimeze. Singiye gusangira umugore na boss yanga kujya kuryamiwe, ariko Dawidi icyo yashakaga gukora, ashaka ko agenda akaryama, yanda ikamwitirirwa. Hanyuma umunsi wa kabiri ngo Dawidi abonye atagiye ngo aryame, noneho amuha inzoga arasinda, kuko yaravuga ati ibyo byose nimuha inzoga agasinda ubwenge bwe buracurama ataye. Aranamuhamagara ngo atari kose kunumvise ko waraye ku gikumba hamwe n'abandi ku gicaniro, kuki utatashye ngo ujye gusuhuza madamu unaryama uruhuke bite byawe. Aravuga ati ariko se nyagasani, abasirikare nyoboye barimo bararwana n'Abamoni, jewe nitahire njye kwidagadura, njye kubyina, njye kunywa no kuryamana n'umugore, ibyo ntibikaba. Imana yangaye. Ngo aramusindisha, arayijira ngo atoyataha ujye kuryama. Ngo aratasubira handi ku gicaniro. Mujyandikira Yowabu ati ubu ngubu Uriya mumushyira ahantu hakomeye, Abamoni bamutikura pfe. Yowabu agomba kuba aribaje ati habaye iki, uyu musirikare yapfuye iki na shefu? Amushyira ahantu baramutikura arapfa. Arangije abwira waje kuvuga amacumu, noneho utari n'umusirikare mukuru, aramubwira ati ugende ujye kuvuga amacumu ariko ugende wikandagira. Urabizi Dawidi iyo bamwiciye umusirikare amera nk'intare yakomeretse, ashobora kuza kuguhitana, kuko Uriya numwe mu batoni be.
ariko nubona azamuye umugara umubwire ngo erega mwami na Uriya w'umuhiti nawe yapfuye. Yaragiye atanga raporo amaze kuyiha Dawidi aravuga ngo erega ngo inkota iryumwe ngo eje ikaryundi. Iryo jambo yavuze niryo Imana yamuhanishije, iramubwira ngo ibi bintu wakoze ko wari wasambanye, iyo wihana ntiwongereho icyaha cyo kwica umuntu. Umva mbabwire namwe mwicayemo hano, iki cyaha abantu benshi baragikora. Abakobwa murasambana n'abahungu mugasambana, mwarangiza mukica umuntu, mugakuramo inda ngo murahisha yuko mwasambanye. Mubyare abikirego cy'icyaha cyawe, mubyare nurangiza usaba Imana imbazi, Imana ikubabarira. Ariko wakoze icyaha urangije wongeraho kiri umuna cyacyo cyangwa gikuru cyacyo. Ndetse ibyo Dawidi yakoze n'uno munsi abantu barabikora. Ni bangahe barimo gukuramo amada muri iyi minsi, tukanabishyira no mu mategeko ngo bajye babona uko bakuramo inda. Abantu baragwera ngo erega ngo hari igihe umuntu yabatwaye inda atabishaka. Ubundi ninde utwara inda abishaka keretse warongo? Mwaretse gusambana ntimwica abantu. Ngo hari igihe uterwa inda n'umuntu utagomba kuyigutera. Ubundi ninde ugomba kugutera inda uretse umugabo wawe? Mujye mwimika ibyaha nimurangiza. Genda umupastori, reka mvuge nk'uko Imana ivuga. Dawidi amaze kumwica, Imana iraza ibwira Natani ngo genda umbwirire Dawidi ngo ibi bintu wakoze byamubabaje, byababaje Uwiteka, kandi byatumye n'abanzi b'Imana bayituka. Jewe nanibaza ukuntu babimenye, ariko nigeze kureba ndasesengura nsanga burya ntabwo icyaha kijya cyihishira, kuko cyihishiriye Satani ntiyaba kiri Satani. Umva mbabwira bibwira ko ushobora guhisha icyaha. Ntushobora gutwika inzu ngo uhishe umuriro cyangwa uhishe ivu, kandi Satani ntiyaba kiri Satani akuretse ugakora ibyaha. Hari abantu bajyaho abagore bakigira smart ngo akagenda akajya gusambana. Ngaho ni mujye mu smart, na Satani nawe ni smart kuko agomba kugukoza isoni. Nahoze nigisha abantu ejo, uyu mujyi rero urimo ubugoryi bwije, ariko nganze nigire kuri Petero kuko niwe nigishaga. Sinzi impamvu natinze kuri Dawidi, ariko ngo wenda hari Imana ishaka gukosora. Mu gitondo ndimo kwinanurira imitsi y'abasaza, ngenda inyuma y'abakobwa babiri sinzi aho bari bavuye gukora akazi ka nijoro. Iyo mvuza ka nijoro ubwo murumva kariko umukobwa umwe arimo kubwira undi ati shakiriya kigabo rero kizi ko kimfite kandi ntikizi ko ari giye ugifite. Ati nzamurya. Ndavuga nisha uyu mugabo iyo mba muzi nari kumamagara nkamubwira numva wa mugabo we imigambi numvise barimo kugukorera. Abantu rero ngo musigaye murya abana waretse ko ari bo barimo kubarya. Umva umukobwa aragenda abwira undi amubwira ngo wazandobeshejeho. Ndavuga ntiyampaye nka noneho uyu we baramurya ari babiri. Ngaho mwicaremo hano babarye mwibwira ngo muri bitangaza. Umva hari buriya mu gitondo, giye buriya ushaka kumenya uko umujyi waraye, ujye ukora siporo mu gitondo. Uhere saa 11 ugeze saa 1 imodoka zitangiye kugenda, kuko saa 11 n'igice kugeza saa 1 hagenda abanyamaguru, kandi abanyamaguru iyo bagenda baganira. Kandi giyewe ngira ingeso yo kwandarika amatwi yanjye iyo ngenda ndumva ngenda numva. Hari abanyuraho barimo kuririmba, hari abanyuraho barimo kwitotomba, hari abanyuraho barimo kuvuga nk'ibyo nababwiraga, bituma umenya uko umujyi uteye. Dawidi Imana imutuma yaramubwira ngo kuva wakoze icyo cyaha inkota ntizava mu rugo rwawe. Ariko icyatumye Imana imutumaho Natani yaramubwiye ngo icyaha cyawe ntakikubabariye nagitwikiriye, kuko Imana yacu iba muri business yo kugarura abantu mu nzira. Kuva Adamu na Eva bakoze icyaha, Imana iri muri business, iri mu murimo wo kugarura abantu mu nzira. Niba nawe wicayemo hano ukaba warigeze kugendana n'Imana ariko ukaba warasubiye inyuma, ukaba waragiye nka Dawidi cyangwa ukagenda nka Petero tugiye kuvugaho mu magambo makeya, Imana uyu munsi yakuntumye irambwira ngo mbwirira abantu banjye ngo nimugarukire Yesu. Haleluya. Kuko niwo murimo wazanye Yesu, kugarura abantu be, ngo yaje gushaka icyari cyazimiye. Dawidi Imana iramubabarira ariko ibihano birakurikira. Ubwo Adamu na Eva bari bamaze gukora icyaha, Imana yaje kubagarura ariko barayinanira.
Imana ibwira Adamu ariko se wabwiwe n'iki ko wambaye ubusa? Ntabwo waba wariye rwa rubuto nakuje ngo sigewe n'uriya mugore. Ibaza umugore atari se Eva byagenze bite ngo urye ubuto nawe uje? Sigewe n'iriya nzoka. Bikwereka ngo abantu ntibajya bakunda kwihana, ahubwo bagukunda gukora nka Dawidi, barenzaho, baratwikira, barihishahisha, barabundabunda. Ariko Imana ikaza guhagarara ngo ntushobora kubundabunda nkureba, garuka mu nzira. Abarimo kubundabunda mwese mu buryo bumwe cyangwa ubundi ndabashuje, ariko Imana irababwiye ngo garuka mu nzira, kuko ntushobora kwihisha amaso y'Imana. Umuntu aragenda akazenya amatara, agakinga urugi, agashyiramo urufunguzo. Imana yo no mu mwijima irareba, iravuga ngo no mu mwijima ibintu byose bigaragara nk'ibiri mu cyo witangaza. Umuntu akagenda, tuzagenda tujye kuri aho batatureba. Niyo wajya Dubai uzasanga Imana ariho gutegerereje, ntaho uzihisha amaso y'Uwiteka. Ariko ibyo mbabwira bifite reference. Umugabo asezerana n'umugore utari uwe, umugore akandika nk'ugiye ku kazi ngo agiye muri misiyo, ku kazi agasiga asabye konje, akabeshya ko agiye mu rugo, bagahurira Rusizi. Kandi Uwiteka barimo kukureba, ariko umutima w'Imana ni umutima wo kutubabarira. Niba wicayemo hano warakiriye Yesu nk'umucunguzi n'umwami, kandi ukaba uzi neza kurimo kugenda ubundabunda mu byaha, uyu ni wo munsi wo kubwira Imana ngo Mana mukiza, numvise ijwi ryawe ry'imbabazi rimpamagara ngo nozwe n'amaraso. Iyo niyo ndirimbo yacu uyu munsi. Ariko ni muntu twarebye, reka unihute, dufite undi muntu w'igitangaza witwa Petero. Uyu Petero rero yari inkoramutima ya Yesu mu buryo budasanzwe. Ahantu hose Yesu yagiye afite ikintu agiye gukorayo, yatwaraga Petero. Ajya guzura umukobwa wa Yayiro, yari hamwe na Petero. Nyirabukwe wa Petero arwaye, Yesu yagiye kumuzura. Ubwo yahinduka gukundi ku musozi, yari hamwe na Yohana na Yakobo na Petero. Petero yabaga ari ahantu hose Yesu ari. Kandi Petero akagira utugeso tumwe tuvamo imbaraga. Petero icyambere yakundaga kuvuga. He was always talking. Buri kintu cyose yabaga gifiteho igitekerezo. Yesu aza kubabaza aravuga ati ariko abantu bavuga ko ndinda, ati ninde utabizi? Uri Kristo, uri umwana w'Imana. Undi ati byose wowe ubyihishuriye, ni Imana ibikubwiye. Ariko mu munota ukurikiye aravuga ati rero ubwo mwamenye uwo ndiwe, icyazanye Kristo ni ugupfira abari mu isi. Petero araza ati mubwire rero, mugire inama ya kigabo, ibi rero byo ubyibagirwe, ndakugira inama y'umunyabwenge. Ntabwo umuntu nkawe akwiye kujya ku musaraba bakakubamba duhari. Yesu aramubwira ati inyuma yanjye Satani. Yari amaze kumushima nk'ufite ishuri warangije, amuhinduye Satani. Kubera iki? Petero byose byamucagamo. Hari abantu bameze nka Petero, iyo bageze mu kabyiniro barafashwa, niyo bageze mu rusengero barafashwa, hose barafashwa. Satani ashobora kumukoreramo nk'uko Imana imukoreramo. Halo, abafashirizwa hose ndabashuhuje. Ariko Petero Yesu agiye kubambwa aramubwira ati rero Petero, wowe ibyawe ubyitondemo. Ko muri mwitegereza Petero yari afite ibintu byinshi. Aramubwira ati witonde, wowe Satani yagusabye ngo akugosore. Petero aramubwira ati oya, ntabwo nzi jyewe Simoni mwene Yona, icyatsi cya muranda kirandurwa n'uwihaza, cyo sinshobora. Wenda ngaba abandi basigaye bashobora kukwihakana, ariko no to me jyewe utubana utanze. Saramureba aramubwira ati ariko Petero, kuramo amashagaga uranyihana kana gatatu. Petero aramubwira agatoki ati ndakurahira rwose. Yesu aramwihorera yikomereza urugendo. Yaramwihakanye, ariko birangije reka tugera aha ngaho twasomye uyu munsi. Yesu amaze kuzuka, kwa kundi nababwiye atakoze ibyo abantu bari bategereje. Bari bategereje ko namara kuzuka ari buze akagarura ubwami bwa Isirayeli, bakagura amakote, bakicara mu myanya, abantu bakamenya yuko batataye umwanya bamukurikira.
azutse babona nta kintu arimo gukora. Petero rero nk'umuntu ukunda ibikorwa ibifatika ahamagara abagabo n'ubundi bateye nkawe bakunda ibifatika. Burya abagabo niko tumeze. Nuhamagara amasengesho abagabo ntibazaza, nuhamagara muri fundraising bazaza ari benshi, kuko abagabo twe dukunda ibintu birimo imbaraga bigaragaza ko turi abagabo nyine. Hanyuma Petero abwira Yohana na Yakobo bene Zebedayo, abagabo babiri bakunda akuba active, basanze umugabo yirukana amadayimoni mu izina rya Yesu, baramwe tubasha kubuta dukurikira silence ambaraga pfuka munwa kandi ntuzongere kuvuga muri iryo zina. Baca mu mudugudu w'Abasamariya banze kubacumbikira, babwira Yesu bati twemerere tumanura inkuba n'imirabyo n'umuriro tubatwike. Saravuga ati rwose bene Zebedayo muratwika abantu. Undi munsi baramwe ati ariko nugera mu bwami bwawe ndashaka ko Yohana azicara ibumoso nanjye nkicara iburyo, tukajya abantu batubona nyine bakamenya yuko izo ambisiyo zanyu. Nabo bari bahari. Hari abagabo b'ibitekerezo rero, ubitwa Toma wafataga ibifatika. Yesu yazutse baramubwira ati Toma, Yesu yazutse aravuga ati mva mujye mumuraho amarangamutima nk'ay'abagore, jewe nemera ibyo mbona, mumubwire niba yazutse azanyiyereke nshyire ikiganza mu rubavu anyereke n'inkovu mu biganza. Hari abantu rero duteye dutyo, nanjye ngiye nkunda ibifatika ndi umuntu wa Toma. Numbwira ngo kwizera kurakora banza ubikore mbibone. Wimbwira ngo wazuye umuntu Tanzania muzuri Kigali nanjye mubone wamuzuye. Kiye nshaka ibintu bifatika. Na Toma yarahari. Hari n'undi mugabo w'umusesenguzi witwa Natanayeli. Baramubwiye ati rega twabonye Mesiya, ati Mesiya. Ariko se mwebwe mugira ubwenge, hari icyiza cya Nazareti. Murambwira ngo mwabonye Mesiya uvi Nazareti. Aramubwira ati ariko ngwino urebe. Ariko yaraje abonye Yesu. Yesu aramureba aramubwira turabizi wenda kwemera cyane, uri umuyuda utigira mu buhendanyi. Ati yewe uranzi? Ati ntakumenya se, uri munsi y'igiti cy'umutini nakurebaga, sinzi icyo yari yahakoze. Ariko kuva Yesu yarabizi aramubwira ati mva kubuza ibyo nakoze munsi y'igiti cy'umutini, uri umwana w'Imana. Yewe hari ibintu umuntu akora yiherereye. Jewe njyeka ibintu bibiri, so atashobora kuba yarahasenze isengesho cyangwa ashobora kuba yarakoze ibindi umuntu akenera gukora abandi batamureba. Sinzi kimwe muri ibyo ngibyo cyo yari yakoze. Icyo nzi ni kimwe, kuba Yesu abizi byamwemeje ko ari umwana w'Imana. Na Natanayeli yarahari. Aba bagabo rero buriya baragoye cyane. Petero aravuga ati ariko murabona ibintu by'uyu mugabo bisobanuka, tugiye nisubiriye kuroba. Baterega natwe turajyana. Baragenda bajya kuroba, Yesu arabihorera bararoba, bafata ubusa ijoro ryose, mu gitondo bakora ku matama ariko mu kinyabupfura. Araza watafite n'ubwato adafite n'ibikoresho, afata ifi. Niba yarazihamagaye zikizana, niba yarabigenje simbizi, afata ifi arazotsa. Arongera avuga ati ba garçon bana banjye hirya hose mu burobyi murimo murafata se? Bati wapi twaraye turoba ntacyo twafashe. Ariko ubundi ubwo mwebwe iyo mirobere yanyu ni munajye inshundura iburyo. Bazinazi iburyo ngo bafata amafi menshi yuzuramo. Aho bari bahagaze hari amafi ariko ntibashobora kuyafata. Yohana abwira Petero turabizi Petero twafashwe, uriya ni boss, nta wundi ushobora gukora ibintu nk'ibi. Petero yakoze ubugoryi ngo afata imyenda yishyiramo. Ubundi umuntu yagiye kwinaga mu mazi akuramo imyenda, we yagiye kwinaga mu mazi arabanza arambara. Aroga aragenda asanga Yesu. Yesu aramwihorera. Buriya Yesu akora nk'abamama. Kera mama iyo yabaga ashaka kunkosora ku bintu ntabwo yambwiraga atarangaburira, yarekaga nkabanza nkarya kugira ngo atantesha peti. Namara kurya akambwira atari ku bundi biriya bintu. Na Yesu yarabaretse barabanza bararya kuko bari baraye baroba ntacyo bafashe. Amaze kubaha ifu aramubwira ati Petero tubisubiremo rero, reka dukore dekonte, dukore reviziyo, dukore control. Ubundi urankunda kurusha abangaba. Petero aravuga ati mwami uzi ko nkukunda. Mu zindi translations mukundi guhindura kwa Bibiliya, ijambo Yesu yakoreshaga yaramubajije ngo urankunda n'umutima wose n'ubwenge bwose n'imbaraga zose, agape. Aramubwira ngo ngewe ndi inshuti yawe Filewo. Aramubwira ati ragira abana b'intama zanjye. Amushubije mu cyizere. Umuntu uzakwizera akaguha n'abana be, ujye umenya ko burya yakwizeye koko. Ragira abana b'intama zanjye. Kandi intama za Yesu ni abantu, ntabwo ari intama ziriya z'inyamaswa. Oya, abantu bamaze iminsi bamereye nabi ngo ninjye gushaka famu.
habera ndakicwa ndakamaniko mbe nararagiye abantu ndangize ndagira inkano ya nzaragira abantu ndinde mpfa. Yesu yarambwiye ngo ragira abana b'intama zanjye nzaragira abantu, inka mujye muziragira mu mpa amata nzayagura. Ariko yo gusubira kujya gukora amafamu no kwiruka inyuma y'inka byararangiye kera. Ibyo Imana irakarama. Abajya guhinga ibigori n'ibikomereza umurimo nzajya ndya kawunga naguze. Ariko amugiriye icyizere aramubwira ati ragira abana b'intama zanjye. Arongera musubiriramo kuba yamwakanye gatatu. Agatari gapete. Uribuka shaho urimo kwitotomba ngo nguri icyatsi cya muranda kirandurwa n'uwihaze. Ngo aba bose bashobora urankunda kuruta abangaba. Buriya mu magambo make yamusubirimo ibyo yari yavuze. Uko yamwihakanye gatatu niko yamugaruye mu murimo gatatu. Aramubwira ati mwami ndi inshuti yawe. Aramubwira ati ragira n'intama nazo ndaziguhaye. Noneho ubwa gatatu akoresha rya jambo yakoresheje. Aramubwira ati ariko se ubundi uri n'inshuti yanjye. Nicyo cyababaje Petero avuga ati noneho n'ubucuti nabwo aramushidikanije. Kuko inshuti yo ishobora kugutererana kandi zijya zibikora. Hari ahantu Imana ivuga ngo ariko se ngo umubyeyi yakwibagirwa umwana we ngo ngo ashobora kumwibagirwa. Ngo ariko giye sinzabibagirwa kuko nabaciye mu biganza nk'imanzi. Ese inshuti ishobora guhemukira inshuti? N'abagabo bahemukira abagore basezeranye. Ariko se inshuti ishobora guhemuka? N'umuvandimwe arahemuka. Ariko Yesu akavuga ngo ya giye sinzabahemukira. Aramubaza ati no kuba inshuti uri inshuti. Ngo Petero arababara aramubwira ngo mwami umenya byose. N'ububwa bwanjye urabuzi ndi ikivangavange. Mfitemo urukundo rugukunda ariko mfitemo n'ububwa, mfitemo urukundo rugukunda ariko mfitemo n'ibindi, ariko urabizi neza ndagukunda. Aramubwira ati ragira intama zanjye. Yamwihakanye gatatu amusubiza mu murimo gatatu. Natwe nibyo Imana yiteguye kudukorera uyu munsi. Wenda wicayemo hano wagendanaga na Yesu ariko muri no minsi warakonje. Wagendanaga na Yesu ariko muri no minsi isi yarakuririmbiye urikiriza. Erega hano hanze isi iraririmba bayi bene data. Hano hanze hari isi iririmba, iraririmba. Isi ya hano hanze iraririmba, ishobora kugukura muri Yesu urebye nabi. Hanyuma aramubwira ati ragira intama zanjye. Natwe uyu munsi araduhamagara. Ariko reka mbabwire, hari ibintu bitanu Petero yakoze. Niba urimo kubibona mu buzima bwawe, ni nabyo ndangirijeho. Niba urimo kubibona mu buzima bwawe, menya yuko uri mu nzira inyerera y'amanegeka yo gusubira inyuma. Ikintu cya mbere Petero yakoze cyamuganishije mu manegeka, Yesu yaramubwiye yanga kubyemera. Aramubwira turaza kunyihakanaho kugira ngo yemere ibyo shebuje yamubwiye, yanga kubyemera. Ikintu cya mbere kizakubwira kuri mu manegeka yo gusubira inyuma, nubona gusoma ijambo ry'Imana kwawe kwaragabanutse. Niba wari umuntu usoma umusomyi ukaba warabivuyeho, niba ari umuntu usoma ijambo ry'Imana ukaba warabitezutseho, menya ngo uri mu nzira y'amanegeka yo guhirima nka Petero ukihakana shobuja. Nubona iki kimenyetso cya kabiri nacyo kiri mu buzima bwawe. Ikindi Petero yakoze, Yesu yarababwiye ngo mube maso musenge kugira ngo mutajya mu moshya. Ngo abwira Petero na Yohana na Yakobo, aravuga ati muze tujyane mumfashe ariko nanjye mbafashe gusenga kugira ngo mutajya mu moshya. Agarutse asanga Petero arasinziriye. Aravuga ati Petero urasinziriye? Nibyo nakubwiye. Mube maso musenge kugira ngo mutajya mu moshya. Nubona ubuzima bw'amasengesho bwawe bwaragabanutse, kandi iyo ni indwara ifata abantu benshi. Abasore benshi barasengaga bagishaka abafiyanse, ariko hamariye kubona umugore amasengesho yaragabanutse. Abashomeri benshi barasengaga bagisengera akazi, ariko ko kamaze kuboneka ntabwo bagisenga. Abagabo benshi barasengaga n'abagore bagishaka inzu yo kubamo, ariko abimariye kuboneka n'imodoka ikaza, gusenga byaragabanutse. Akenshi uzabibona abarokore benshi basaza nk'isabuni bagenda batuba. Barabanza bagatuba mu gusoma ijambo ry'Imana, barangiza bagatuba mu masengesho. Wamubwira ibyo kwiriza ati narwara sirimenage, wamubwira ibyo kwiriza ati narwara igifu, kandi kera ntiyakirwaraga. Cyaje aho imigisha yabonekeye. Nubona amasengesho yawe yagabanutse ujye ugira ubwoba. Icya gatatu, yakurikiye Yesu arenga ahinguka. Hari igihe ugenda mu buzima bwawe ukumva Yesu agenda agabanuka akarenga uhinguka. Ndenda kubabwira ikintu kimwe, nubona urenga uhinguka ujye ugira ubwoba. Halo,
ariko hari umaze kwibona muri ibyo bitatu maze kuvuga kavuga tuvuga bisa iki ngiki ni jyewe n'iki ngiki ni jyewe wenda iki ngiki nicyo cyanjye ariko yakurikiye Yesu arenga ahinguka. Hari abantu benshi mwakundanaga na Yesu uretse ko atari na benshi cyane. Abantu bakunda idini, bakunda uburokore, bakunda guterana, ariko Yesu muzima abenshi ntabwo bigeze banamubona. Ariko nukurikira Yesu arenga uhinguka umenye ko ubwo uri mu nzira yo kuribwa n'amadayimoni. Icyaka yakoze Yesu umuriro w'abanzi ba Yesu. Ageze mu nzu y'umutambyi mukuru yagiye kota umuriro. Burya inzira ya mbere yo gusubira inyuma ni ugutangira kuba inshuti y'abanyabyaha. Umva abantu turaganira nkavuga ariko kuki mutabyumva. Umukobwa aragenda akajya mu biro by'umupagani ati atari ko vraiment umuntu nkawe yaremewe hehe koko. Agatangira akakuririmbira akakubyinirira aho kugira ngo umenye yuko urimo kugwa mu mutego, ahubwo ukarushaho kwegera ngo bakubwire byinshi birenzeho. Umuntu atukurikiyeho ukisanga waguye mu byaha. Ntuzote umuriro w'umupagani, cyane cyane iyo uri umugore. Abakobwa wenda ashobora kubyumva bavuga ati ariko savuga ngo iki, umuntu w'umusaza ungana nkanjye abishuti y'inkumi ingana nturiya, ufite ubukene bugeze ahantu wigurisha ukigurisha udufaranga tw'amanjwe. Ariko ndatangara kuko hariho n'abasaza barekura. Ariko zikubona umuntu asinya sheke ya miliyoni 15. Hari abantu babonye amafaranga babona nayo gupfusha ubusa. Agasinya miliyoni 15 akaziha umuntu nta kindi kintu uretse gusa kumubona ari inzobe cyangwa asa neza. Ariko ibyo si ikibazo kuko abatanga umutungo we. Ariko wowe ubyakira uri murota umuriro umunyabyaha. Icyakora niba ushonje warakennye Imana yarinaniwe, ubwo uzayibwira utumva rero Mana nabonye bikunaniye, hanyuma nishakira rudosokuru umupira w'ubutabazi. Ariko icyo nenda kubabwira, Petero yose umuriro w'abanyabyaha. Abantu benshi murimo urota imiriro y'abanyabyaha, ukicarana n'abantu bakubwira iby'ibyaha bikakuryohera, ukabikunda, ukabijyamo, ukisanga abagabo barimo barawota, abagore barimo barawota, abakobwa barimo barawota. Uyu muriro w'abanyabyaha murimo kota uzavamo kwihakana Imana. Erige wakoze ibyaha wakoze ibyaha. Hanyuma icyanyuma yakoze yanze gutanga ubuhamya. Buri ikintu kizagukiza umuriro w'abanyabyaha no gutanga ubuhamya. Niwicarana n'abanyabyaha ujye ubanza umuha ubuhamya. Umuntu natangira kukubwira ati ndagukunda ujye umubwira cyane cyane n'uburi umugore rwose. Kirimo kumbabaza muri iyi minsi n'abagore, kuko ingo nyinshi zirimo zirasenyuka kandi harimo iyo element y'ibyaha. Umuntu utangiye kukubwira ujye umwereka impeta umubwira utumva rero genda umugore ufite umugabo, icyo ni kimwe. Icya kabiri ndi umugore wiyubaha, ariko icya gatatu kurutaho nubaha Yesu kandi ahaduhagaze arimo arandeba. Tanga ubuhamya bwawe. Petero baramubwira ati wa mugabo we ntabwo wari uri hamwe n'uriya mugabo. Bari bamuhaye okaziyo nziza yo gutanga ubuhamya. Umuntu natangira kukuzanaho ibyaha ujye umenya ko guhaye okaziyo nziza yo kumuha ubuhamya. Umuntu natangira kukubwira ibintu by'ibyaha ubonye okaziyo nziza yo kumubwira uri we. Umuntu natangira kukubwira ibintu bitari byo ubonye okaziyo nziza yo kumubwira Yesu n'ibyo Yesu akora mu buzima bwawe. Ariko kubera ko dukunda gushimwa n'abantu no gukundwa n'abantu cyangwa se n'ibintu, dutakaza umwanya wo gutanga ubuhamya. Ibi bintu bitanu nubibona mu buzima bwawe uzamenye kuri mu nzira yo kugwa. Icya mbere, nubona urukundo rw'ijambo ry'Imana rwaracogoye muri wowe, ushyireho tiko uvuge ngo ahangaha ubwo ntakirya ngiye kugira intege nke. Nubona igihe cyawe cyo gusenga cyaragabanutse uvuge utubu noneho ndagiye, bibiri byapfuye. Nubona usigaye ukurikira Yesu arenga uhinguka, ukajya wumva ibintu by'Imana bitakigufata cyane, shyiraho tiko uvuge ngo ndagiye. Nubona usigaye uryoherwa no kujya kuri WhatsApp ukohereza inzenya zitagira umumaro, ukohereza inzenya zinavuguruza, hari ibintu byatumariye abantu. Inzenya z'ibyaha ziri kuri WhatsApp, ziri kuri YouTube, umuntu akicara agaseka. Uraseka urimo kota umuriro w'abanyabyaha. Ibyo wariye nibyo usa nabyo. Hanyuma nubona utakigira ishyaka ryo gutanga ubuhamya, ubundi abarokore batangwa no gutanga ubuhamya, uzamenye ngo buriya
ibyanjye bishobora kuba biri ariko uzibukira ijambo. Yesu ari muri business yo kugarura abantu mu nzira. Wenda nawe uyu munsi arimo araguhamagara, arakubwira ngo ibuka aho wavuye ukagwa, wongere ugire urukundo rwa mbere, ugaruke mu nzira. Hanyuma niza akatubwira twese uko tungana ngo munkurikire, twongere tugendane turi kore dufatanya agatoki. Wenda wumvise ijambo ry'Imana rikora ku mutima wawe, wumvise hari ibyo Yesu arimo kukubwira, wumvise hari aho urimo gusubira inyuma, wumvise hari aho urimo kugenda nabi, wumvise hari ibyo ugomba gukosora, wumvise hari ibyo ugomba gusubiramo. Niba wumvise Imana ivugana nawe, ngirira neza, wigirire neza, uzamura ikiganza ubwira Imana ngo Mana Mukiza, numvise ijwi ryawe ry'imbabazi